tiko nagukunze kuva kera kuko wampaye urukundo gutya ngira ngo n'ubundi n'ubusanzwe baragukunda ahubwo ugiye kuba ati nakubeshya. okay ubwo uratangira kuri nderero sasa. Oya mureke mere kuri Sifa okay muraherukana se ubundi Sifa uyu mwaka muraherukana ko watangiye ntamubona ntabwo arava mu rugo iwawe. Era kujya agiye gutangira urw'indobo fate ntago mpari. Sifa we ikigaragara muri uyu mwaka arakatiye tu ugomba gushaka abandi bagore. Iyo ugomba gushaka abandi bagore zongera kumunyishyuza simubyiboneye kamamagara undi. aho ugiye guhamagara undi ninde tudaje ubabwire agahinda ugiye kukegeka ku wundi mukobwa. mamaga umukobwa bita Nikita. ndacecetse aho ntabwo twari tuziranye. muzavuge ngo ni jya bimwoheje niwe wabyibwiye. kigaragara ibyanjye ntabwo byoroshye dore n'uwo yanze kunyitaho. umwaka nakubwiye utangiye urw'indobo na sterine nyinshi. ego naho birande pate wowe wabyutse usenze cyangwa aba bakobwa babonye utari seriye ubwo wowe na Sifa ni divorce rurageretse. amagaye ndi witwa Fifi ijya mfite ibikobwa byinshi abakobwa benshi muri telefone yanjye. Allo? Mwiriwe ibyo bintu biri gusakuza saa bigabanyije wagabanyije ibyo bintu biri gusakuza wayanga uri kureba filime. oya ubu ngubu nta ndi kumva none uri mu kazi. bari nkumbuye wese ntabwo wari unkumbuye. ikintu ushaka kukubwira se ndashaka kubwira ko umukunda kandi muri uno mwaka numvaga nshaka gushaka umugore sinzi nimba ibyo byose wabyemera. Sabize neza pe kandi ni wowe nkunda kabisa neza ko tubana.
ntacyo bitwaye. None uzambyarira abana bangahe? Nanjye nakubazaga. Ikibazo ni uko ntarabona n'amafaranga, ariko uzamfasha kubatunga. Nuko ntarabona n'amafaranga, uzamfasha kubatunga. Azahera one. Sha Fifi, ndagukunda nkabura uko ngira. Ahubwo numvaga nashaka umugore nyine w'amezi makeya akahita asubira iwabo. Wasubira muri ghetto yawe. Ikibazo ni uko CHK barimo aravuka ibindi byana byiza. CHK barimo aravuka ibindi byana byiza kukurusha, wowe waba warashaje. None sinkubwije ukuri ko si ukuri. Umva se, byari planka, ugira umunsi mwiza. Yakukubwira ko nshaka ko tubana. Ngambwira ko nkunda nkuko. Ibyo byonyine nibyo uvuze. Imana kabisa. Eba kabisa cyangwa duserere. Ndagukubita makabizu. Oya, tubiza. Ndihe. Ndi mu rugo ndaryamye mani, nuko banumva nagufatiraho igiswingi. Ngaho bayi ni nyakabizi. Fata imitima y'abana ko ugiye kuzayimaramo. Jewe nagira kababagara udigere. Imfizi y'akarere. Yewe ndashaka kubereka kuri ibyana binkunda buno bahungu murangirira ishyari ndabazi. Nta shyari bagufite. Bararengerera baravuga ati Bande se. umuhungu yarabimaze muri Kigali.
iki si icya mbere kinyemereye ko twabana sibuma noneho ngewe nyakungira aho barakumenya asigaye banga kukwitaba ubona na kurashi wawe atakwitaba atakikwitaba wibaza iki sibuma wanyitabye ko twarakumenye barakumenye mani byawe yewe si ibyo uriya mwana ruriye umutima gusa jisha cyangwa se kwirengagiza utabona ko tuberanye n'ikikururabo muri mu mwijima dore imyaka ngira we manze kunyitaba ndagaragaye n'ibyanjye byose hano yesu we bara ya wahiye ngwino mfite abakobwa benshi nyanga kunyita umugaro wundi yanga kunyita Yes guys, rero nongeye kubasuhuza abakurikiye Akarwa TV. Ni akarwa katagira amazi ariko gafite abantu benshi bagakunda. Nyita Bobo Kelly, imbere yanjye hari Pateri. Twongeye kubasuhuza rero abari muri diaspora bose, Europe, Asia hose, i Burayi nyine si ho muri Europe no muri Amerika na Canada n'abanyarwanda twese hamwe kabisa. Nawe kandi uri mu ba diaspora. Ngenda umunyarwanda ntago uraba. Uyu munsi rero tubafitiye iki guys? Rero uyu munsi tubafitiye amapranka tugiye kujya tubagezaho umunsi ku wundi. But bafitiye iki? Bafitiye planka ngiye guhamagara inshuti zanjye z'abakobwa. Iki? Inshuti zanjye z'abakobwa. Muri uyu mwaka utangiye uri muswata. Ngiye kubahamagara. None ndajya mubwira uburyo mukunda kunshaka kumusohokana. Urumva? Burya nshaka no kuntu tuzakora ubukwe twumve nyine kubona. Niba babyumva muri uyu mwaka gutangiranye ingambara ugiye gucuzinga muri make. Ngenge kuramo nimero hano. Ngiye mpamagara umukobwa. Mbwira ati bite ko nagukunze kuva kera koko wamaye urukundo gutya. Ngira ngo n'ubundi n'ubusanzwe baragukunda ahubwo ugiye kuba. Mbwira ati nakubeshya. Okay. Ubwo uratangira kuri nderero sasa. Oya mureke mere kuri Sifa. Sifa. Okay. Muraherukana se ubundi? Sifa uyu mwaka muraherukana ko watangiye ntamubona. Nagarava mu rugo iwawe. Era ko cyagiye gutangira uryindo. Fate ntago mpari. Sifa we. Kigaragara muri uyu mwaka arakukatiye to. Ugomba gushaka abandi bagore. Iyo ugomba gushaka abandi bagore.
uzongera kumunyishyuza simubyiboneye kamamagara undi aho ugiye guhamagara undi ninde udaje bubabwire agahinda ugiye kukegeka ku wundi mukobwa mamagara umukobwa bita Nikita ndacecetse aho ntabwo twari tuziranye muzavuge ngo nijya bimwoheje niwe wabyibwiye kigaragara ibyanjye ntabwo byoroshye dore nawe yanze kunyitaba umwaka nakubwiye utangiye urya indobo na sterine nyinshi ego naho birande bate abo wabyutse usenze cyangwa aba bakobwa babonye utari seriye ubwo ubwo we na Sifa ni divorce rurageretse amagaye ndi witwa Fifi ibyo afite ibikobwa byinshi abakobwa benshi muri telefone yanjye gatwame allo mwiriwe ibyo bintu biri gusakuza saa bigabanyije wagabanyije ibyo bintu biri gusakuza wanyanga uri kureba filime oya ubu ngubu nta ndi kumva none uri mu kazi bari nkumbuye wese ntabwo wari unkumbuye ikintu ushaka kukubwira se ndashaka kubwira ko umukunda njyewe ndashaka kubereka kuri ibyana binkunda buno bahungu murangirira ishyari ndabazi nta shyari bagufite bararengerera baravuga ati bande se umuhungu yarabimaze muri Kigali iki si icya mbere kinyemereye ko twabana sibuma noneho ngewe mwakungira aho barakumenya asigaye banga kukwitaba ubona na kurashi wawe atakwitaba atakikwitaba wibaza iki sibuma wanyitabye ko twarakumenye barakumenye mani byawe yewe si ibyo uriya mwana waruriye umutima gusa jishara cyangwa se kwirengagiza utabona ko tuberanye ni mukikururabo muri mu mwijima dore imyaka ngira we manze kunyitaba ndagaragaye n'ibyanjye byose hano yesu we bara ya wahiye ngwino Jefite abakobwa benshi nyanga kunyita umugaro wundi yanga kunyita